na ma wigendeye nagukundaga ari mama mwiza ntabwo nzakwibagirwa nsigiye umurage w'ibintu ugera kuri bine cya mbere ni urukundo icya kabiri kugira ubuntu icya gatatu kugira umurava mu byo ukora icya kane imbaraga idasanzwe n'imbaduko muri decision ukora icya gatanu umuntu w'abantu usabana n'abantu ukunda abantu kandi nawe bakamukunda ni umurage ntazibagirwa imana iguhe iruhuko ridashira njyewe nitwa Siteriya Zinjishi umwana wa Dera wa gatatu njyewe sinabona ibyo uvuga Dera yarandeze Dera yarampunze Dera ntakitankuriye Dera yarambereye umubyeyi mwiza kandi nanjye namubereye umwana apfuye ataranze nasa nkamubaza ntinitwa ndatsinze Mama hari ibintu byinshi nzamwibukiraho mama yari mabukwe ariko ntago yambereye mabukwe yambereye umubyeyi kuva mugeze iruhande namwigiyeho ibintu byinshi bitandukanye mwigiraho urukundo yakundaga abana be agakunda abatarabe agakunda abaturanye n'abavandimwe yageraga urukundo rwinshi ikindi mwibukiraho yagiraga ubuntu bwinshi umushyitsi iyo yabagajaho mu rugo yarakwegeraga akakubaza ati se uriya muntu ntacyo muzimanira ukabona afite impungenge zo kutagira ikintu azimanira umuntu rero mama mu rukundo rwe yakundaga imana cyane ikintu cyose agakunda gusenga yanywa amazi agasenga yarya ibyo kurya agasenga mama nzakwibukira kuri byinshi kandi nakwigiyeho byinshi icyo nsaba imana ni uko nanjye yajya inshoboza nkabishyira mu bikorwa kuko ni umuco mwiza mama imana iguha uruhuko rudashira murakoze cyane kumpa aka kanya kugira ngo mvuge ku mubyeyi wanjye mama wambyaye mama wambyaye icya mbere cyo navuga ni uko ansigiye intimba ku mutima udashobora kuzasibangana ariko ku bw'imana izabimfashamo yambereye urugero rwiza bigendanye n'urukundo yaduhaye kandi agakunda n'abantu bose yadukoreye ibyiza turera neza adutoza umuco wo gukunda abantu adutoza umuco wo gukora araturera aranaturerera imana yo mu ijuru imuhiruhuko ridashira murakoze cyane umukecuru yari mabukwe abanye nawe mfite imyaka cumi n'indi none ubu ngeze muri mirongo ine n'ingahe tubana nta kibi muziho mubyaye buriza turi hamwe bize ncura turi hamwe namusuraga ariko nawe akibasha kugenda yansuraga no kurusha uko namusuraga
mama nta kintu navuga mama mama namukundaga ari umwana we wa kane ariko mama kuva mbonye mama nta kintu nigeze mubonaho kibi mana yanjye nako ntacyo navuga kuri mama imana yo nyine muri uko ridashira umwana turabana ndamurera ageze igihe ngeze igihe ndashaka nshaka afite imyaka icumi noneho ubwo ngubwo nawe arakura arashaka yarakomeje ansura arashaka turakomeza turasurana kugeza igihe ubu ngubu Imana imuhamagaye none nitahire agira iruhuko ridashira Imana imwakirana urukundo n'imbabazi mama mukuru icyo namuvugaho yari umubyeyi mwiza yandeze neza yadutoje urukundo icyo kintu icyo n'abantu bose barakivuga so nje sinavuga ibintu byinshi ubuyitira ku rukundo rwe gukunda umurimo n'umurava we nzamukumbura kuko memories mfite ari nyinshi kuri we Imana imuhe iruhuko ridashira nitwa Gatesi Bayingana Eliana ndi umwana wa Bayingana aba umwuzukuru wa mama mukuru icyo navuga kuri mama mukuru ni uko yadukundaga natwe tukamukunda cyane sinakwibagirwa igihe twavaga ku ishuri tukaza tukamusanga mu rugo tukamuryamaho tukamukorera no mu musatsi Imana imuhere uko ridashira Murabona neza amazina yanjye nitwa Nari Derek Shafi nkaba ndi umwuzukuru wa mama mukuru ikintu nibukira kuri mama mukuru ndamwibukira ku rukundo rwe ukuntu yakundaga abantu yari umuntu ukunda abantu cyane ku buryo atari wa muntu wakundaga kwicara mu rugo ahubwo yabaga ashaka gusura abantu buri gihe amenye uko bameze no mu gusaza kwe yasahara ibyo bintu bimurimo akubwira ese wa mugabo runaka araho iyo urahazi ngo ngezeyo mwisurire mbese ari muri ibyo nuko yari ameze ikintu yanuje ikinyabupfura anuza no ko gukunda abantu anuza umuco anuza gukunda gukaraba kuko byo yarabinkubitiye kenshi twabaga turi iwe mu Mutara muri vakanse ngo nk'abana kwa kundi mwiriwe mukina mwiriwe mu nka ukaza uhita unaniwe ushaka kuhita ujya mu buriri akakwangira ahubwo uruhogo urararabuze byanze bikunze akabigukubitira kugeza aho twaje kubyakira dukuze ariko kuri icyo gihe ntitwabikundaga twumvaga dushaka kwita twiryamira nyine nk'abana ikindi kintu mwibukiraho yari umuntu uzi kubara amafaranga kandi atarize yari azi kubara amafaranga n'umuherezaga inote ya bibiri ngo ayoberwe umuherezo w'igihumbi ngo ayoberwe yabaga azi kuzitandukanya zose kuva ku note nkuru kugeza ku ntoya kuva ku giceri kinini kugeza ku gitoya byose yari abizi yari umuntu ujijutse urumva ko ku mafaranga yari ayazi kuyabara neza nta kuntu bari kumwiba nk'iyo yadutumaga kugura pepsi cyangwa kugura soda washaka kumujijisha akahita gufata kuko yari azi kuyabara ntabwo ari gupfa kumubeshya ikindi kintu mwibukiraho cyane cyane ni ukuntu nyiri umwana mutoya niwe wangaburiraga noneho yajya kungaburira yanamika akavuga ngo mumure amaso umwana w'umugabo yabimaze mumure amaso umwana w'igisiga atarabimara nanjye kugira ngo mbe umwana w'umugabo simbuhe igisiga nkamira vuba nkahita nasaba nkamwereka ko agahumbura amaso asanga nasamye amereka ko nabimazemo ko ndi umwana w'umugabo bityo akaba aranjijishije isahani nkaba ndayikubise rwose
ndahiriye yose ndayimaze adutoza urukundo adutoza gukunda abantu adutoza gusurana hari n'utundi tuntu twinshi abaragiye dukora twa kudusetsa tumwibukiraho gutaha ubukwe yewe yabura n'itikijya yakemera akahagenda n'amaguru yari umuntu ukunda abantu cyane cyane ariko bityo nta kindi navuga ibyo umuntu agiye kuvuga ibye bwakwira bugacya gusa Imana imuhe iruhuko ridashira.